ubu nibwo mbitekereza, n'umugore wa mbere yari yarashatse yari mwiza pe, ariko haciye hirya aramuharurukwa ashaka undi. Icyo nibuka ni ipica itaramvuye mu mutwe, nari mfite nk'imyaka hagati y'umunani na 12. Nibuka mwirukankana mu gitondo, amufatira nk'epfiriya, azamuka amukubita. Kera abadamu n'ababyeyi nta n'agaciro babaga bafite, nta jambo bagiraga. Shima Imana ubu yatumye bagira agaciro. Buriya n'igihe abantu bavuga ngo ariko kera ntibatandukanaga, bari gutandukana se bakajyayo iwabo aho yavuye, yasubiragayo bamwitaga amazina mabi. Baravuga ngo na nyoko niko yubatse niko zubakwa, nta n'umunani ugira, nta n'iki, ntagira agaciro. Yari kwahukana se agatungwa n'iki? Ubu barakora. Niyo mpamvu iyo uvuganye gatoya ahita afata, ariko burya ndanahembwa ndanakora, ntacyo nanjye nakwiberaho. Burya na kera bari gutandukana nuko nta bushobozi bari bafite. Icyo nibuka kuri uwo mubyeyi rero, nibuka umugabo azamuka amukubita, ubona ari pici ibabaje kandi cyane. Yari umugore w'akangahe? Uwa mbere aramuharaye, aramuharurukwa, ashatse n'uwa kabiri, nawe ageze ubwo amwirukana ku musozi, aragize gute? Aramukubise. Burya ashatse n'uwa gatatu nuko byagenda. None se ubwo twavuga iki ku muryango? Twebwe ubwo turi abakristo, ubwo dusenga, Yesu azajya dushoboza. Ariko isomo nzira ikomeye nabwira abantu ni ukwihangana. Kwa Adamu ibibazo byajemo, ntukabone byaje mu muryango ngo wumve ari ibintu birenze, wumve ibintu byacitse, wumve byayobye. No kwa Adamu byarahabaye, no kwa Aburahamu sogokuruza wacu mu kwizera byamubayeho, no kwa Yakobo byababayeho. Ngaho mushobora kuba muri abasomyi, muri abadive n'abasomyi. Ninsoza umuntu aze kumbwira ati nasomye umuryango utaragize ibibazo. Igisubizo rero, Imana y'imiryango yacu kwihangana. Kandi impamvu yabyira numvikana. Se wowe ugiye kubana n'umuntu, twese turi abanyabyaha, twavukiye mu cyaha, kamere zitandukanye, burere butandukanye, ahantu hatandukanye, none tugiye kubana karamata. Buriya iyo ugitereta, buriya umuntu upfusha nabi akababara akagira ibyago, ni umuntu upfusha fiyanse, aba apfushije marayika. Kuko nta na rimwe muba mwakabwiranye nabi, nta na rimwe muba mwarakaragije, mbese biba ari byiza gusa. Ariko jyewe nakoraga akazi ko gufotora no gufirima nyine ibintu nk'ibyo. Uzi ko n'ubu mu rugo ndacyabitse ibintu by'abantu nafirimye batandukana bavuye mu murenge. Umva sigi, hari n'abandi, hari n'uwafotoye ajya kwishyuza nka nyuma y'icyumweru, asanga baratandukanye berwa uzamwishyura. Ibyo si iby'umuryango. Kandi ariko baba barabanje kubwirana neza, barabanye neza ibintu byose. Ubwo murumva mbabwiye ibibaca intege, ubwo ntababwiye yuko turi paradizo. Reka njye mba numva rwose ntiteguye kubeshya abantu. Nta paradizo ibaho mu miryango, habamo kwihangana no kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Niturigira nyambere, mugenzi wawe azagukosereza, uvuga uti ntabwo ari we, buriya ni Satani, sibyo ra? Nitugira ijambo ry'Imana nyambere, azagukosereza nagusaba imbabazi umubabarire, kuko nta muntu udacumura. Siko dusoma igihe batahaga urusengero, baravuze ngo Mana, igihe ubwoko bwawe buzaza bukaza muri iyi nzu yawe bacumuye bakagusaba imbabazi, uzabababarire, kuko nta muntu utagira gute? Udacumura. Rero nujya gushaka ukaba witeze marayika w'umugore, ukaba witeze umugabo w'igitangaza mwiza, uzatungurwa. Nubona ibibazo uzirukanka, utumutwe, urware depression, wiyahure. Ubu ngubu ingo nyinshi, abantu benshi ngira ngo mujya mubibona, bari abantu bose biyahura. Ntituzi ko ari imiryango iba yabiteye, ariko gihe cyo nemeza nuko mu rugo bibaye ari byiza. Mu kazi iyo byanze, wagera umugore akakubwira ati komera tuzabona n'ibindi. Wagira ngo wakwiyahura? Ntabwo wakwiyahura. Mu kazi bakurwanya akakubwira ati ariko urapfa iki ko ngiye ngukunda, wagira ngo ikibazo ni iki? Abantu benshi muzakora ubushakashatsi muzasanga biyahura biva mu miryango. Kandi ikibazo nk'ubu ngubu byibuze abantu ba hafi twibuka, hariya kwa Makuza bahise harya n'aho abagore, mu nkundamahoro ngo haba abagabo. Abantu bose muri abo bose biyahuye, kereka umwe ngo niwe wari umukene, yari umukara, iba yari umukarani sinibuka. Abandi bose yaparikaga imodoka akajya muri etaje ya 4 agasimbuka akamanuka akiyahura. Simvuze ko ari iby'imiryango, ko baragiye ntituzi, ntabwo bigeze batubwira. Ariko ibyibuze icyo nzi nuko bibaye mu muryango ari amahoro, ibindi byose burya birihanganirwa, bigira ukuntu bigenda, umuntu akihangana. Rero Mana ifashe imiryango yacu, ndabona muhise mundakarira,
ntabwo rwose nimundakarire, muhumure, twebwe turabizera. Yesu naza agatura muri twe, imiryango yacu izaba amahoro, sibyo? Ya ndirimbo 202, urugo runezerewe, Imana igira ite? Yesu azaza abe muri twebwe, tuzanezerwa, tube ikinyuranyo, tubera abandi humure mu izina rya Yesu. Reka twiganire kucyo nayo natekereje. Rwose ndashimira umubyeyi yanyibukije ati uyu munsi rero n'umuryango ugira icyo uvuga, sinamuhakanira n'ababeshya, mba numva naragera ku rwego rwo kwigisha imiryango. Cyakora iyo ngize amahirwe nkabona umuntu uza kutwigisha, umva nditabira, niyo naba ndwaye gake ndasindagira, kuko nzi yuko ibibazo byose bihera mu miryango bikarangiriraho. Buriya mu muryango mufitanye bifu, uraza wajya uvuga rero uyu umugore akavuga ati ariko nka buriya aravuga iki? Cyakora wamubona, sibyo? Abandi bagatavuga ati umugabo yabwirije ibintu byacitse, mwagera mugura atari ko harya bavugaga ibiki? Ntabwo aba yabyumvise. Se ubundi yabyumva ate? Uvuga neza uri ku rusengero, wagera mu rugo bikaba ari induru. Rero buriya simbivuzeho ra, ibyo nzi nibyo, nta bindi, wenda n'ibindi nzabimenya. Murakoze. Nagira ngo twiganirire ku kintu kimwe. Isomo umuvandimwe yadusomeye twaribonye muri Yohana igice cya 7 umurongo wa 46. Yohana igice cya 7 umurongo wa 46. Igihe Yesu yari mu isi, yaje ari umwami, ari umukiza, azari byose kugize gute? Kumwizeye. Mu byigisho twize mu gitondo twabonye ukuntu yaririye Yerusalemu. Yerusalemu wari umurwa watoranyijwe n'Imana, ukunzwe, mwiza rwose. Ariko igihe bo basereburaga bamwereka urusengero rwiza, maze araturikararira. Njya mbona muri iyi minsi dufite igikorwa remezo, abajya kuri YouTube inshuro nyinshi tuba tubona abantu bapostinze stade Amahoro. Yego mujya mubibona, ntabwo wafungura utuntu nka 6-7 utarabonaho stade Amahoro, kubera wenda nuko abantu wenda bikundira imipira, nuko abantu bakunda ikisinzi impamvu ari cyo kintu ubona kitangaje. Rero Yesu nawe abigishwa be bamwerekaga urusengero, arangije araturikararira. Yararijijwe n'iki? Yararijwe nuko abona akaga kazabageraho, ariko batitaye kubyakira. Byatumaga kuki batabyitagaho rero? Nuko igihe yazaga abagombaga kumwakira ntibigeze bamuha agaciro na rimwe. Igihe cyose rero bahoraga bamuhiga, bagahora bajya gushaka impamvu, bamushakaho impamvu. Maze umunsi umwe batuma itsinda ry'abasirikare bati nimugende. Wenda bari bambaye sivile kugira ngo bamuneke, ntabwo mbizi. Acyo ngombwa nuko bamutumye kugira ngo bumve icyo aza kugira gute kuvuga, cyatuma bamubonaho impamvu, kuko bamushakagaho impamvu bakayibura. Abasirikare baragenda bamusanga mu iteraniro, bamutega amatwi, babona ibyo akora, barimuka ajya ahandi. Maze baravuga ati so harya uyu turamurega iki? Buriya Yesu wenyine niwe utagira ibyo aregwa. Twebwe dushatsemo amakosa si ubu wayabura. Ni nayo mpamvu nababwiye ngo ni ukwihangana. Maze bagarukana ubutumwa kuri ba shebuja babatumye, babasanga mu nama, barababwira bati reka twakire intumwa zacu twatumye kutunekera, uriya wigira Imana, uriya mbese byose. Maze bagiye kubaha raporo. Niyo umuvandimwe yadusomeye muri Yohana igice cya 7 umurongo wa 46. Hejuru havuga ngo Nikodemu avugira Yesu imbere y'abafarisayo, ngo nuko babasirikare mere ku 45 basubira ku batambyi bakuru n'abafarisayo, nabo barababaza bati mubujijwe n'iki kumuzana? Ko bari bazi ko nagira icyo avuga gituma bamurega, bari bumufate bakagira gute? Bakamuzana. Bati ko tubona muje mwenyine. Abasirikare barabasubiza bati yemwe ntabwo higeze kuba umuntu uvuga nkawe. Amen. Ntabwo higeze kuba umuntu uvuga nkandi, uvuga nka Yesu. Buri iyi si itegekwa n'ibintu byinshi, ariko wenda reka tuvuge nka 3. Harimo nk'imbunda, umuntu ufite igisirikare gikomeye arategeka. Harimo amafaranga, ariko burya habamo n'umunwa, kumenya gusobanura ibintu, ukamenya kuvuga ibyo ushaka, abantu bakabyumva, bakakuyoboka, mbese ku buryo ubasha gusobanura ibintu abantu bakayoboka rwose. Burya nacyo ni ikintu gikoreshwa. Hagiye haba abanyepolitiki bazi kuvuga pe,
bakavuga imbwirwaruhame n'ubu tukazumva twumva bahinduye isi, ariko muri abo bose nta n'umwe wigeze abaho wavuga nka Yesu. Ntawe. Twumvise abantu twavugaga ko Adamu yatatse umugore we. Namwe abadamu muri aha ubu ngubu hari umugabo uherutse kutubwiriza hano igako, aratubwira, ni umugabo usetsa cyane, ni umukuru w'icyiciro cy'abanyabwuzu, yaratubwiye ngo igihe yateretaga umugore we ngo yamwandikiye amaleteri 480. Ubwo urumva uwo muntu atazi kuvuga, tuvugisha ukuri, 480 ingahe? We yavuze n'amafaranga yakoresheje ajya kumusura, byanze bikunze yamubwiye ibintu byinshi. Aba babyeyi barahabaza amagambo babwiwe bakiri abakobwa, ariko nubwo abagabo baba barababwiye meza n'ubu bakaba bakiyababwira, simvuze ko yarangiye n'ukuri, ariko muri abo bose nta n'umwe wigeze avuga neza nka Yesu. Nta muntu n'umwe wigeze avuga nkawe, ntawe rwose. Kubera iki se Yesu imvugo ye yari itandukanye n'izindi? Twabona ingero nyinshi, ariko reka dufate ebyiri zonyine. Hano muri Yohana mu gice cya 8 uhereye ku murongo wa mbere tubonamo umugore wafashwe asambana. Uyu mugore igihe bamufataga asambana, haje itsinda ry'abantu baramutwara, kandi koko bari bamufatiye mu cyaha, yagombaga kwicwa, yagombaga guterwa amabuye. Maze igihe bamushyikirazaga Yesu, baravuga ati dore nguyu. Nabwo bageragezaga Yesu, twamufashe yasambanaga, kandi koko rwose uyu mubyeyi yari yabikoze, nta kwiregura yari afite. Maze Yesu arababwira ati umuntu muri mwebwe mwese uzi ko atakoze icyaha namutera ibuye. Maze habura n'umwe. Abwira wa mugore ati mugore, bamwe bakuregaga barihe, maze ntugiciriyeho iteka, genda ntuzongere gukora. Nta jwi na rimwe uyu mugore yari yarigeze yumva rimubwira ngo ntabwo ugipfuye, ahubwo ubayeho byiteka. Nta muntu n'umwe wigeze avuga neza nka Yesu. Yesu undi munsi hari igitekerezo dusoma, numva ari muri Luka, hari igitekerezo dusoma muri Luka mu gice cya 6, nze ndirebe ndababwire. Aho Yesu yahuye n'abantu, harimo umubyeyi wari ugiye gushyingura umwana we, kandi ngo uwo mwana, ntabwo hano naryanditse mpise mpabona, ariko reka turirebe. Uwo mubyeyi wari ugiye gushyingura, mu gice cya 7 umurongo wa 11, Yesu azura umwana w'umupfakazi. Yesu igihe yari arimo kugenda yahuye n'abantu benshi bari bari kumwe n'umubyeyi wapfushije umwana. Hano baravuze ngo ni umwana w'ikinege. Umwana w'iki? Ubwo yari afite undi bavukana? Oya rwose, nta wundi yari afite. Derutse gushaka umuntu uza kudufasha mu kazi, umuntu andangira umwana w'umukobwa, maze papa we arampamagara ati ndi papa wa mwana, ati bambwiye ko ushaka umukozi. Nti cyane. Ati ngiye kuguha mwana wanjye, ati ni ikinege. Ni nta kibazo, humura azaba umwana mu rugo. Maze umwana aje ndamubaza, se wavutse wenyine? Ati dufite abandi 3. Ko papa yakwise ikinege, ati abandi barashyingiwe n'ijye mpasigaye. Uyu mubyeyi wahuye na Yesu ntabwo yari afite abandi bashyingiwe. Uyu mwana wari wapfuye yari umwe gusa. Icyongeye kuri ibyo, hano baravuze ngo yari n'umupfakazi, ntabwo yari agifite amahirwe yo kongera kubyara. Maze agira ibyago, wa mwana we arapfa. Abantu baramuherekeza bajya kumushyingura. Hano dusoma ngo bamufashaga kurira. Abantu nta kindi burya bagufasha. Ubu uyu munsi umubyeyi aturarikiye guhumuriza abacitse ku icumu, abarokotse. Ese ubu twabahumuririsha iki? Umunsi umwe, ni igitekerezo numvise kuri radiyo, hari abantu bize iby'ihungabana, bafasha abantu, kandi rwose Imana itanga impano zitandukanye n'ubumenyi butandukanye. Ariko ngo umuntu yaragiye asanga umuntu ajya kumubwira, tumva rero nagize ibibazo, aramubwira wa wundi bagiye w'umuganga ukora akazi ko kuvura ihungabana, nawe akabihemberwa, ngo byarangiye ari we uhungabanye kurusha wa wundi wamubwiraga. Ubwo nibwo bushobozi bwacu. Ntabwo twebwe dufite ubushobozi bwo kugera ku mitima y'abantu, ariko Yesu
kuko ntawe wigeze kuvuga nkawe, niwe ufite ubushobozi bwo kuza akabwira umuntu ngo humura, kuko yabwiye uyu mubyeyi ngo humura, we kurira. Igihe yamubwiraga ngo wirira, yari abizi yuko agiye kumuhoza amarira, kuko yari agiye kuzura umwana we. Igihe yamubwiraga ngo wirira, yari abizi yuko nubwo atamuzura uyu munsi, kuko umwana yarongeye arapfa, igihe kizaza abapfuye bizeye bakongera kubaho. Ubu Yesu abasha guhumuriza imitima, kuko abasha kubwira abantu ngo muhumure, abapfuye bizeye bazongera kubaho. Pawulo yaravuze ngo mumaranishe imibabaro. Kubwira nayo magambo ni amagambo Yesu yavuze yo kubwira abantu ngo nimuhumure, nijye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azagira gute? Nta muntu ukomeye ku isi wabasha kubwira abantu ngo nijye kuzuka n'ubugingo. Ni ukuri ntawe, Yesu wenyine. Niyo mpamvu abasirikare baje akabavuga ngo ntabwo higeze kubaho umuntu uvuga nkawe, nuko ari we kuzuka n'ubugingo. Dusoma muri Matayo mu gice cya 11 umurongo wa 28, aho Yesu avuga ngo mwese abarushye n'abagize gute? Umva, utaruhijwe n'ubukene aruhijwe n'umuryango, utaruhijwe n'umuryango aruhijwe n'ubuzima. Hari umuvandimwe n'inshuti yanjye pe, yaranduta nk'umubyeyi kuri jye, cyangwa se yabaga mukuranye nkurikiye nk'ubwa kane, nko muri za 96 na 7 n'umunani za 2, yashakishaga ubuzima. Nyuma hari ukuntu umuntu ashakisha bikaza gukunda. Deretse kujya ahantu ndareba bazanye ibyo kurya, mbona ari kureba nk'igihaza, tuntu turi aho nyine. Noneho ndamubwira se kutari kurya byose, ati se ntuzi ko byanze tubabinkuyeho. Narababaye, ariko ko ari umuntu wanjye nyine ndaseka ndavuga, ariko se ubu ni ihame ko nitubona amafaranga bazajya badukura ku byo kurya? Ubu ngubu umuntu aba ari aho, turahiga, umuntu akabyuka ashakisha mu gitondo, ntabona umwanya wo kurya, nimugoroba arazigamye ariko iyo kubera iki? Ariko simvuze ko abakire bose batakirya, ariko inshuro nyinshi iyo turenze mu myaka nk'iyi ndimo, ukazamuka ukagira amahirwe bigakunda, usanga ni ibitoki byokeje, ni ibihaza gusa, reka ibintu byararangiye. Bagenzi, isi niyo ngiyo, si iyo se ndabeshya? Si bwo buzima bwacu? Nta munezero tugira. Utaruhijwe n'urushako aruhijwe n'ubuzima. Niyo mpamvu Yesu avuga ati mwese abarushye n'abagize gute, muze munsange ndabaruhura. Hari undi muntu se watinyuka kuvuga gutyo? Ubu wenda mwebwe ubwo musenga na hano munaziranye, ngiye nk'ubu nyine uretse abo duhura ntabwo mbazi, nyine ntabwo mbazi pe. Ariko buriya nk'iyo tugiye mu nyubako urareba ukavuga uti muzehe uriya buriya poromosiyo inyubako yaduha 5,000,000 ntanamenye ko yayaduhaye, sibyo? Kubera ko wenda rimwe na rimwe hari imitungo ye tuba tuzi. Ubu rero namwe ubwo musenga nahabu murabizi ko muvuze muti tugura ibyuma birenze, muzi wabaha 1,000,000, wabaha 5,000,000, wabaha 5,000, kandi mukishima kuvuga muti rwose yaduhaye niyo. Ariko muri mwe ubu ninde muntu wumva akize watinyuka? Murabona ko dufite iteraniro rito, wavuga ngo mwese abaraha murushye muremerewe muze munsange ndabaruhura. Muri ubu koko bayobozi simbazi neza, muri mwe harimo umuntu wumva yabitinyuka agaha icyizere aba bantu barakavuga ati munyoboke, ibibazo byanyu byose ndabiha igisubizo? Hari uwashobora? Ntabwo mbizi. Tujya twumva n'abayobozi biyamamaza, nigeze kumva wo mu Bufaransa yiyamamaza avanga azarangiza ubushomeri, nyuma bamubwira kwegura bamubwira yuko atakemuye ikibazo cy'ubushomeri. Yesu wenyine niwe ubasha kubwira abarushye n'abaremerewe ngo nimuze musange ndagira gute. Nta muntu n'ukuri wigeze avuga neza nka Yesu, ntawe. Yesu niwe ushobora kuvuga none ngo mwese abarushye n'abaremerewe. Yesu muri Yohana 14 nubasha kuvuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu, kandi turi mu isi y'ibiduhagarika iki? Imitima, intambara. Ubu kuko twe tutayirimo twumva ari amahoro, ariko mujye mutekereza wa muntu. Ejo bundi umwana wanjye wa kabiri, mfite umwana w'umuhungu w'imyaka 8, yarambaje ngo ariko papa, ngo buriya ngo ko muri kuvuga ngo kwibuka, ngo tuba turi kwibuka iki? Numvise ngize ikiniga gusa, numva mbuze icyo musubiza. Iyo ndi kureba mbamuvuga, nsenga Imana nkavuga Mana yanjye uzamfasha abo twabyaye
bo kuzabona ibyo twabonye, bo kuzabinyuramo. Numva mbuze icyo mubwira. Haciyeho nk'indi minsi 3 mushiki we arambwira ati ariko papa, nyine baba batubaza ibibazo byinshi, rimwe na rimwe ukabura igisubizo, ukababwira uti ni ibintu gutyo nyine simbizi. Ariko nubwo turi mu isi nyine uko byabaye, babona n'ibindi birenze ibyo n'ibindi birenze ibyo n'ibindi birenze ibyo. Nubwo bihari, Yesu wenyine niwe ubashakaza akavuga ngo ntimuhagarike imitima, mwizere Imana nanjye munyizere, kuko ari uwo kwizerwa. Ntabwo ahemuka, ashobora byose. Umuntu ashaka kutaguhemukira akananirwa gukora ibyo yagusezeraniye kuko yabuze ubushobozi. Yego, abana baba dufitemo icyizere, araza akambwira tumva giye uzangurira imodoka kandi nta mafaranga mfite yo kuyigura. Nkamubwira nta kibazo ariko burya tuzayigura. Yigeze kumbwira ati ariko ubundi wewe kuki utagura imodoka? Ambaza ibibazo byinshi. Ndamubwira nti ndagira ngo uzabanze ukure kuko urumva nakura wenda akuze narayibonye nta kibazo, akuze ntaranayibona yahita amenya ko papa nyine adafite ubushobozi bwo kuyigura, si byo se? Niburandindire kuzakura ukajya unantwara, nzayigura nta kibazo. Nshaka kumusezerana imodoka, sinzayigure. Nshaka kumusezerana ikintu kuko ntabishoboye, si uko mbyanze. Ariko Yesu nta nubwo adusezeranira ibyo adashoboye, ashobora byose. Niyo mpamvu ari uwo kwizerwa. Amagambo ye n'ay'ukuri, nta kimana ivuga ngo giheri. Yego, ashobora byose. Niyo mpamvu ntabwo bigarukira mu kuba uyu munsi ndiho nambaye neza, nariye neza, nagenze mu modoka, nashatse neza, nubwo byagenda nabi. Yesu afite ubushobozi bwo kuzatushyira mu isi nshya aho tuzahora tunezerewe. Hari amagambo ari mu bifuzwa ibihe byose kuri paje 500 paje 500 na kangahe nibuka paje, ariko twayibona. Ariko ni ku cyigisho kivuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu. Hari amagambo ahanditse avuga ngo ibihe byose n'ahantu hose dufite imibabaro myinshi n'agahinda kenshi, igihe ibyo tubona ari umwijima n'ahazaza hacu hakaba ari agahinda, igihe twumva twambuye byose ndetse hari ndetse turi n'intabwa, twohererezwa umuhoza nk'igisubizo cy'isengesho ryo kwizera. Ibihe bigoranye bishobora kudutandukanya n'inshuti zacu zo ku isi, ariko nta bihe na kimwe, nta ntera n'imwe yabasha kudutandukanya n'umukiza wavuye mu ijuru. Ndumva mutavuze amena, ntabwo mubyumvise. Nta bihe na bimwe, nta ntera n'imwe yabasha kudutandukanya n'umukiza wavuye mu ijuru. Niyo mpamvu nta muntu uvuga neza wavuga nka Yesu. Ntayo, nta na rimwe. Ejo bundi hari umwana watanze ubuhamya, wenda ubu ntakiri umwana, yavuze ukuntu yarokotse, avuga ahantu yabaga, uburyo umugabo waho yabarwanyeho, uburyo yagerageje, uburyo yakoze byose, ariko ku iherezo nawe arapfa kuko atari afite ubushobozi. N'umuntu ubushobozi bufite aho bugarukira, ariko Yesu abasha kuvuga ngo humura, niyo wapfa andika uti uhereye none hahirwa abapfa bapfira he? Ubwo si ikibazo n'iki. Ni nayo mpamvu Kristo budatsindwa. Yesu afite ubushobozi bwo kuzura uwapfuye, afite ubushobozi bwo kubeshaho, afite ubushobozi wakwamburwa byose ugasigara ntacyo ufite, ariko Yesu mukagumana kuko nta ntera n'imwe yagutandukanya nawe. Bana b'Imana, mu cyumweru gishize, mu cyigisho twize cy'icyumweru gishize, hari amagambo twasomye ku ngingo yo kuwa 4. Abafite ibyigisho muharebe. Hari igihe bitwumva atari byo uko dutekereza ko Imana ahari yaba itadukunda. Ni kuri paje ya 9. Ariko ndagira ngo uzumve ko Yesu ntawe uhwanye nawe, utabitewe n'uko waramutse, utabitewe n'uko wiriwe, utabitewe n'uko wariye, niyo waba, kuko turavuga ngo Imana ni nziza ibihe, kandi ibihe byose, na cya gihe bitagenze neza Imana ntiba mbi, ntabwo ihinduka. Ni iki tuzamenyeraho se ku rukundo rw'Imana ruhebuje byose? Reka twumve kuri paje ya 9 mu byigisho. Gifite ibyigisho binini. Ku ngingo yo kuwa 4 hari abantu bavuze ngo mbese wigeze wibaza niba koko Imana igukunda? Inshuro nyinshi turabyibaza.
nyiri umwana mama yigeze kuvuga ati wanyereka Imana, ubwo yarapfushije umwana unkurikira, n'undi wankurikiraga arapfa, n'undi ndankurikiraga yari yavuyemo, nuko rimwe ndabyibuka mama numva ati nk'ubu wayinyereka, ariko ejo bundi yarabatijwe ndashaka kuzamubaza ngo ariko uracyatekereza kwa kundi iyo turi kumwe nyine umva tuba twiganira, nta mwana ukura, nta mwana ucuka ku mubyeyi, iyo ndi kumwe na mama mbese tuba turi ibyo nyine atuwayinyereka. urumva ko rimwe na rimwe bitewe n'ibitubaho dushobora gushidikanya ku rukundo rw'Imana. Niyo mpamvu uyu mwanditsi yavuze ngo mbese wigeze wibaza niba koko Imana igukunda? Reba ku musaraba, reba ku ikamba ry'amahwa, reba imisumari mu biganza bye no ku maguru ye, kuri buri gitonyange cy'amaraso Yesu yamenye i Karuvari, Imana irakubwira iti ndagukunda. Ese ubwo hari undi wavuga gutyo? Simbizi. Abantu benshi batubwiye ko badukunda, ariko ubuzima bwarabacanze baratwibagirwa, wenda batanatwanze, ibibazo byarahindutse, ariko kuri buri gitonyanga cyose cy'amaraso Imana irakubwira iti ndagukunda. Ndagukunda, sinifuza kuba mu ijuru ntari kumwe nawe. Yego wakoze ibyaha, hari n'igihe uvuga uti siko ndi umunyabyaha. Reka nkubwire, buriya twese biratworohera gukunda abantu beza, gukunda umuntu utagutesha umutwe, utagusitiresa. Hari igihe muri korali perezida avuga ngo twamuzamuriye isukari, tuba twakererewe, twaderanje, ibintu byacitse, tukamuzamurira isukari. Mbese ariko buriya urukundo rugaragarira mu gukunda abantu batari abo gukundwa. Yesu arakubwira ngo yego uri umunyabyaha, uzi gukunda umuntu ugoranye. Niyo twese ababyeyi dukunda abana bacu, turabakunda kandi ababyeyi baradukunda. Ariko reka nkubwire, ababyeyi buriya ufite umwana unywa ibiyobyabwenge, uba mu muhanda, ukagira n'umwana utsinda mu ishuri, uwo wumva wakwitirirwa cyane n'indi? Ni wa wundi utsinda mu ishuri, wa mwana ukubaha, wa wundi nyine uri buvuga abantu bakamumenya. Ariko uzi nko kugira ngo usange papa wawe aryamye hariya mu muferege, hari n'igihe wakwihisha ukicecekera. Mperutse kugira ingorane muri famiye, dupfusha umwana mubyara wanjye, turangana, twavukiye rimwe, ariko we yahisemo iy'urumogi n'inzoga n'ibindi bibi byose. Ntabwo harashira imyaka 2 baratubwiye ngo yapfuye. Yishwe n'iki? Baratubwira ngo bamufashe yagiye kwiba, baramukubita arapfa. N'ababeshyi no kubwira umugore wanjye ngo mubyara wanjye yapfuye yibye, byarangoye. Nta muntu n'umwe uretse undi mubyara wanjye uba hariya za Gatsata twabwiye ko twagize ibyago. N'ubu ngubu banza ari ubwa mbere mbivuze. Naricecekeye, numvaga binteye ipfunwe, numvaga binteye isoni. Gukunda abanyabyaha nubwo natwe turi abanyabyaha biragoranye, ariko itandukaniro ryanjye na Yesu ni iri ngiri. Mutega amatwi amagambo nari ngiye gusoma. Yavuze ngo kuri buri gitonyanga cy'amaraso Yesu yameneye i Karuvari, Imana irakubwira iti ndagukunda, sinifuza kuba mu ijuru ntari kumwe nawe. Noneho mwumve icyo mbabwira ayo magambo, aho Yesu atandukaniye natwe abantu, impamvu nta n'umeze nkawe ni aya magambo. Yego wakoze ibyaha, yego wakoze iki? Naho turi abanyabyaha, we ntatinya kutwita bene se. Naho turi abanyabyaha, ntabwo atinya kutwita abavandimwe be, abana be. Yego wakoze ibyaha, ntibatubeshyera, turi abanyabyaha, uko niko kuri. Yego wakoze icyaha, wigurishije mu maboko y'umwanzi. Yego muri wowe no ku bwawe ntukwiriye ubugingo buhoraho. Rwose ntabwo tubukwiriye muri twebwe no ku bwacu. Ariko imvugo ya Yesu itangaje niyi, ariko
narishyuye impongano kugira ngo ngucungure. Ko mutavuze amen? Koko hari undi muntu uzabona waguhwanira nawe? Ntawe wabona. Buriya genda bizi neza rwose. Umuntu muri inshuti, hari igihe muri inshuti kuko nyine abona uri umuntu wo kuba inshuti nawe. Kandi koko niyo dukangurira abana bacu kugenda nabo bagenda turabwo tugendana n'abantu beza batazakwigisha imico mibi n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Iyo uciye ku muntu yibye ukabona bamukubita, rimwe na rimwe uba wumva wanakomeza ukigendera gusenga. Ariko ibonye umuntu ari inzirakarengane, yewe kubera ko nzi ukuntu abantu bajya bahohotera abana, nk'igihe tuba nk'igipangu tuba duturanye, nakumva umwana arize cyane, nkakurikirana kugira ngo umenye ni kubera iki uwo mwana yarize, ni ukubera iki, kuko nyine umuntu aba yumva yanze akarengane. Ariko Imana yo iradukunda, nubwo turi abanyabyaha, nubwo turi babi, ntabwo iducaho ngo yigendere yumve ntacyo biyibwiye, ahubwo iradukunda. Yego uri umunyabyaha, warigurisha mu maboko ya Satani, wakoze ibyaha, ariko ntabwo nifuza kuba mu ijuru tutari kumwe, natanze impongano ngo ubeho. Niyo mpamvu igihe ureba ku musaraba ntugomba kongera kwibaza niba ukundwa. Buriya umusaraba ni igisubizo kitwereka ko Imana yacu idukunda, twaba twariye, twaba twabyaye, twaba twahuye n'ingorane. Yesu aratubwira ngo ndabakunda, ntabwo nifuza kuba mu ijuru tutari kumwe. Ubwoko bw'Imana, ndagira ngo kuri aya manywa umuntu wese atekereze ku gisubizo cyatanzwe n'aba basirikare. Igihe bagarukaga baravuze bati ntabwo higeze kubaho umuntu uvuga neza nkawe. Kandi koko imvugo ya Yesu itandukanye n'iz'abantu, imvugo ya Yesu itandukanye n'izindi. Imvugo ya Yesu irimo ubugingo buhoraho, irimo amahoro, irimo umutuzo, irimo umunezero. Nubwo twaba mu biturushya, nubwo twaba mu bitugoye, imvugo ya Yesu ibasha kutubera ihumure ritugera ku mutima kuruta ibyo twabwirwa n'abantu. Imana idufashe, iduhe kumwumva, kumva ijwi rye rivugana natwe, kandi twizere urukundo rwe mu izina rya Yesu.